Abasore benshi baryamanye n'abakobwa bafite abakunzi cyangwa se abagore bafite abagabo, none abasore basigaye bafite ubwoba bwo kuba bajya mu rukundo. Okay. Niba uri umusore uri kureba iyi video yanjye, tambuka ugende, hari ibintu nshaka kwibwirira abakobwa. Mwa bakobwa mwe, mukunda kwibaza ikibazo ngo: ese ngo ni ukubera iki ngo abasore b'ubu ngubu basigaye batinya kujya mu nkundo, ngo abasore ngo basigaye batinya ngo gushaka, basigaye bahungira abakobwa kure, ugasanga umusore ni inkorokoro ariko ari single nyine yanga ibintu by'urukundo? Reka nze nkunyuriremo muri makeya ikintu cyabaye. Umusore yahuye n'umukobwa ufite umukunzi, bagirana umubano, bagera ku rwego rwo kuba baryamana cyangwa se yego byagera kuri urwo rwego. Ibaze rero bene uwo musore wageze ku rwego rwo kuryamana n'umukobwa ufite undi mukunzi, umusore bakundana akabona uwo mukobwa abwira umuhungu bakundana ngo "Ndagukumbuye", noneho abwira umuhungu bakundana ngo "Ndagukunda". Ibyo bintu azi itandukaniro ryabyo. Uwo muhungu ahita agira ubwoba bukomeye cyane, atari ukuvuga ngo afite ubwoba bwo kujya mu rukundo, ahubwo afite ubwoba bwo kuba cya kigoryi umukobwa abwira ngo "Ndagukunda, ndagukumbuye" kiri iwabo mu rugo, uwo mukobwa yibereranye n'undi musore uri hariya hirya ku ruhande. Bya bindi wowe urimo kwita ngo ni ubwoba bwo kujya mu rukundo umusore yagize, aba abona ari ibintu bihenze cyane kujya mu rukundo, kubera ko aba abizi neza cyane ko urukundo cyangwa se umukobwa ari kubona uwo mukobwa ari umwizerwa cyane, uwo musore we amubara nk'igisasu kirimo kubara, kirimo gutera, kiri buze kumuturikana mu kanya gatoya. Yego, ahita atekereza uburyo ki uwo musore yibona ari mu buriri n'umukobwa, bambaye ubusa, baryamye, bari gukora ibyo bakora, uwo mukobwa ari kwandikira undi musore uburyo amukunda cyane, uburyo bazabyarana abana n'uburyo bazarambana akaramata. Ibyo ngibyo bigatuma uwo musore nawe yibona muri iyo shusho y'uwo musore bari kubwira ibyo ngibyo, agahitamo kutajya muri urwo rukundo kugira ngo umukobwa atazabimukora, ahubwo agakomeza kwigumira uko nguko muri urwo rukundo. Rero bariya basore mucira urubanza ngo ntabwo bajya mu rukundo, ngo batinya abakobwa, ngo baba bari single, ngo bigira gute ariko ntibagirane umubano n'abakobwa, akenshi impamvu ni izo ngizo zikunda kubitera, kubera ko ingoro nini icinyiye umuhezo irutwa n'itongo ry'umukunzi.